tugiye kuganira ku ntego barangije kutubwira cyangwa se insanganyamatsiko ivuga ku imana yonyine imana yonyine ari yo soko y'ibyishimo byacu bihoraho nagira ngo nifashishe inkuru iri mu gitabo cya yohana ibice bine yohana ibice bine umurongo wa kane ndagira ngo mpite nsoma yohana ibice bine umurongo wa kane haravuga ngo yiyumvamo ko akwiriye kunyura isamariya nuko agenda mu mudugudu w'isamariya witwa gasukara bugufi bw'igikingi Yakobo yahaye umwana we yosefu kandi aho hari iriba rya yakobo nuko yesu ananijwe n'uko yagenze cyane apfa kwicara kuri iryo riba hari nk'isaha esheshatu umusamariya akazi aza kuvoma yesu aramubwira ati mutuzi utwo kunywa kuko abigishwa be bari bagiye mu mudugudu kugura ibyo kurya umusamari y'akazi aramusubiza ati kuri umuyuda haba umusamari y'akazi uransaba amazi ute icyatumye aba azacyo ni uko Abayuda banenaga abasamariya yesu aramusubiza ati yaba wari uzi impano y’Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we nawe uba umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo undi ati ndatabuja kuko udafite icyo kuvomesha n'iriba rikaba ari rirerire none se ayo mazi y'ubugingo wayakurahe mbese ye uruta ko kuruza yakobo wadufukurira iriba kandi akaba yaranywaga amazi yaryo ubwe n'abana be n'amatungo ye Yesu aramusubiza ati umuntu wese unywaye amazi azongera kugira inyota ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose ahubwo amazi nzamuha azamuhindukamo isoko y'amazi adudubiza kugeza ku bugingo buhoraho umugore aramubwira ati buja makuru ayo mazi ntazagira inyota kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kure yesu aramubwira ati genda uhamagara umugabo wawe maze ugaruke hano umugore aramusubiza ati nta mugabo mfite yesu aramubwira ati uvuze ukuri yuko ufite umugabo yo yuko udafite umugabo kuko wari ufite abagabo batanu nufite ubusuwawe ibyo bivuze ukuri umugore aramubwira ati data buja menye yuko uri umuhanuzi basokokuruza bacu basengeraga kuri uyu musozi nawe mukagira ngo yerusalemu niho hakwiriye gusengerwa yesu aramusubiza ati mugore nyizera igihe kiraje uh, igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa yerusalemu dore mwe bweho icyo mutazi ariko twebwe dusenga ibyo tuzi kuko agakiza kava mu bayuda ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka no mukuri kuko data ashaka ko be nabo ari bo bamusenga amen data mu izina rya esu uyu mugoroba turi imbere yawe twifuza kugera ku iriba ry'ibyishimo na buri mutima ubuntu bw'imana bube muri iri teraniro uduhe ibihe byiza nk'uko wateguye mu izina rya kirisito Yesu amen ngo uhaye ikaze mu mwanya wo kumva ijambo ry'imana wahisemo neza kuba muri aya materaniro turiho turiga ko imana yonyine ari yo soko y'ibyishimo byacu nagira ngo mbabwire akantu gakomeye bibiri bya gatatu by'isi bigizwe n'amazi kuko mu rwanda tudafite amazi menshi ntabwo twumva ibyo ibyo bimvuze bibiri bya gatatu by'isi bigizwe n'amazi kimwe cya gatatu nicyo ari ubutaka gusa ariko abantu benshi ku isi ntibabona amazi meza yo kunywa ni ikibazo ukibaza niguta amazi ari menshi hanyuma abantu bakabura amazi yo kunywa iyo umubiri utakiriye amazi ahagije umubiri urigaragambye urabigaragaza ushobora kubwara impyiko ushobora guhura n'ibibazo byinshi bigaragaza ko utanywa amazi mu ijambo rimwe amazi ni ubuzima iyo tuvuze ngo imana yonyine ni yo soko hari abantu benshi batagize amahigwe yo kugera ku isoko y'ibyishimo batunzwe n'ibitonyanga bakajya bishima rimwe na rimwe ikindi gihe bikanga kuko bataragera ku isoko uyu mugoroba nagira ngo mbaganirize inzitizi zitubuza kugera ku isoko y'ibyishimo ntaragera kuri izo nzitizi ndazivuga mu kanya njya gusoza nagira ngo tuganire gato ku nkuru y'umusamariya akazi yesu yiyumvishemo kunyura isamariya nk'uko yiyumvishemo kunyura hano kuri uyu mugoroba kugira ngo ahure nawe ku giti cyawe yicara ku iriba haza umusamariya akazi muri iki kiganiro bakoze harimo inzitizi enye ariko ndaza kuvuga izindi mu nyuma igihe yatangira kuganira n'umusamari y'akazi yahise atangira kugaragaza inzitizi ya mbere yaravuze ngo ukure umuyuda nka umusamariya kumenya yidandita yawe nta cyaha kirimo ariko niba kumenya kuri umuyuda cyangwa se umusamariya bishobora gutuma wimana amazi ntushobora kugera ku bagiye ibyishimo bari bafite ikibazo cy'amoko aba bantu abayuda n'abasamariya byari bimeze nabi mu karere k'ibiyaga bigari ibyo mvuze ndabizi ko mubizi hari ibibazo byabayuda n'abasamariya byatugejeje ahantu ibyo bibazo birashaha mu karere k'ibiyaga bigari kumenya idatita yawe ntacyo bitwaye ariko niba idantite yawe ishobora gutuma wimana amazi ukwiriye kugera ku iriba ry'ibyishimo yesu muri iki kiganiro yaramubwiye ati iyo wari uzi ugusabye amazi reka mbabwire bene ndatatwateraniye hano ikintu kizadufasha conyine uyu muntu uyu musamariya akazi hari haribyo yari yaramenye yamenye ko ari umusamariya akazi aho yabyigiye niba ari ku ishinga niba ari mu simbizi aho yabyigiye yari akwiye kumenya ko ari haraganira n'isoko y'amazi y'ubugingo reka nsubibire inyuma ho gato niba hari ikintu kigubwaho amafaranga menshi ku isi ni ibyishimo ibyishimo birahenda abantu babitangaho ama umuntu akava hano akajya dubayi kwishimisha cyangwa se akishyura amafaranga menshi mu gitaramo kugira ngo yishime ibyishimo birahenda uyu musamari y'akazi yari akwiye kumenya gusha yari akwiye kumenya andi makuru yamugeza ku iriba ry'ukuri kuko iriba ryo kwa Yakobo ntabwo ryari ryaramumaze inyota yari akwiye kumenya andi makuru icyampimana igakingura ubwenge bwawe ukagira andi makuru mashasha ukamenya yesu wenyine utanga ibyishimo byuzuye inzitizi ya kabiri yavuze iya mbere n'ubuyuda n'ubusamariya inzitizi ya kabiri yaravuze ngo iriba nirirebe none se we ko yarivomagaho bigakunda yari n'umudamu yesu yari umugabo ni kubera iki yavuga ngo nta ntashobora kubona amazi iyo urebye neza usanga iri riba rirerire yavuga hano ntabwo ari iriba ry'amazi ahubwo ni ibibazo by'abayuda n'abasamariya byari byarabaye birebire bigera kwa ba sogokuru no ku matungo ni bigera ahantu kure hari abantu bafite imizi muri bo y'ibintu bidashobora gutuma bagera ku byishimo bagwana na karande n'imbaraga mbi ni ukabona ni uruhererekane rw'ibintu byinshi iriba ko ari rirerire hari abantu baterana bagasenga akamara imyaka mu rusengero ariko yaranyweye ku iriba rirerire kandi ibyo ntibimugeze ku iriba ry'ukuri hanyuma yese uziga isubizo yamuhaye yaramubwiye ati amazi aho mwayanywereye ko atigeze abakiza uwunywa amazi nzamuha azamuhinduka mu isonga hari abantu bagerageje ariko kuko bafite amateka maremare y'ibindi bintu bagwana nabyo bigatuma batagera ku iriba ry'ukuri icya gatatu yaramubwiye ngo genda uzane umugabo wawe yari ageze ku kuri yari yarageze kuvugana n'umutima we ari babiri ni nk'aho yaramubwiye ngo nifuza kuhinduka wowe ubwabo nifuza gukira kuko rumusambaye ariko Yesu yabivuze mu buryo butamuhutaza yaganiriye nawe mu buryo bumwereka uwo ari we ko ari umunyabyaha kandi atamuhutaje yahise avuga ngo noneho menye ko uri umuhanuzi iyi nayo ari inzitizi ikwiriye kubanza gukugwaho dufite abantu b'abahanga abakansara b'abahanga cyane akubwira ibyo gukira agahinda gakabije kandi nawe afite akarenza kawe dufite abahanga babigisha bazi kuvuga amagambo meza asizwe na disikuru ziteguye neza ariko ubuzima bwabo butarigeze buhinduka bigeze kunzanira umushumbumwe ngo dukorane yari umuntu mukuru ndetse ndamubwira rero twumvikane turi muri ofisi turi babiri ngende nawe tuzakundane tugerageze kubana neza arambaza ngo kubera iki ahangaha turi nk'usanga usimbana n'abantu nabi kubera ko ari byo bya mbere unyakirije ndamubwira ngewe nawe twiherereye tukagwana twashyizeho amarido nta muntu utureba tukabigira ibanga ntihagire umuntu uzabimenya tugahita tujya ku ruhimbi kwigisha nyuma y'ukwezi kumwe wakwakira nk'abandi bantu batanu bagwanye arambwira ngo kandi batarabimenye ndamubwira ngo igihindura abantu si amagambo meza twigisha ni umwuka uri inyuma y'ibyo tuvuga igihindura abantu si indirimbo nziza turirimba ni uguhinduka kw'imbere iba itaragukijije nta wundi muntu ubyakiza yesu yaramubwiye ngo genda uzane umugabo wawe ukwiye guhinduka ku ngeso zawe amazi ntayaguha ariko banza uhinduke imana tubikira iriba ry'ibyishimo ariko icyo idushakaho ni uguhinduka ni ukwemera guhinduka ku ngeso yesi agasigara ari wenyine mu buzima bwacu ari we soko y'ibyishimo byacu nicyo adushakaho hanyuma uyu mudamu ahita azamura ikibazo cya kane cy'imisenge aravuga ati ba sogokuru basengera kuri iyi misozi niba hari ikintu giteye ibibazo mu gihugu ni imyizere y'amadini imyizere y'amadini amadini n'amatorero hariho amwe atageza abantu kuri kirisito Yesu reka mbaho urugero muri rgb iyo urebye imiryango ya gikirisito n'amatorero byanditse ngira ngo barenze igihumbi magana atanu magana arindwi udashizemo natwe arabona ibyangombwa nagira ngo mumfashe gutekereza ni gute amadini n'amatorero bizamuka gutyo ibyaha ntibigabanuke muri sosiyete niba turita abaza riri ku gitereko cyane niba turi umunyu w'isi niba tubereyeho guhindura abandi ni gute amatora avuka buri munsi ibyaha ntibigabanuke ahantu nakirijwe abantu barabandwa bagaterekera ku manywa igihe ubutumwa bwiza bwahageze n'abatarakijijwe baretse kubandwa no guterekera imirasire y'ubutumwa bwiza yirukanye abadayimoni muri ako gace niba tubwiriza ubutumwa bwiza ntihagire impinduka urubyiruko rugakomeza kunywa ibiyobyabwenge abantu bagakomeza kwishora mu byaha hari ikibazo kiri mu misengere yabo ndabizi ko ubutumwa bwiza iyo bwageze ahantu buzana impinduka niba nta mpinduka ziri mu buzima bwacu hazaba harimo ikibazo hano yaravuze ati baso gukuru basenyera kuri iyi misozi

ejo bundi mpanda nivuga izahamagara umuntu mwiza intege nta inisitisiyo runaka izigira ihamagara niba utemeye guhinduka ngo uvuke ubwa kabiri ube umwana w'imana ikibazo ushaho usengera icyo kibazo hari abandi rero baba barigiza abatagatifu cyane bakaba bazi ko ndabona ngo bacira imanza abandi bakavuga ati abandi ntibakizwe twe n'utwidukizwa cyane abandi buri bose aba afite uko abivuga reka mba ukuri ibya ma ibya tubyihorere turashaka abantu basenga mu kuri no mu mwuka twifuza kubona urubyiruko ruvuga mu ndimi rwavutse ubwa kabiri rudasambana rutamwihurira abwenge twifuza abagabo banyuzwe n'abagore babo twifuza kubona abamama bahanura bagiriwe neza n'imana twifuza abantu buzuye imbaraga z'imana basenga mu kuri no mu mwuka iyo niyo nyota imana ifite iri riba uyu mudamu yarivomaho, ariko ntabwo igihe rimumara inyota y'ukuri yari afite inyota y'ibyaha atigeze akira yesu yagira ngo amugeze ku isoko y'ukuri icyamaye masengesho akazarangira tugeze ku isoko y'ukuri aho umuntu yishima nta gishimishije kihari aho umuntu agira amahoro kandi ari mu mahoro make aho umuntu aramya kandi azengurutswe n'ibibazo aho umuntu asabana n'imana aho dawidi yavuze ngo ntegurira ameza mu maso y'abanzi banyu yashoye ku migezi y'amazi idasumba hari imigezi abantu banywera aho bakumva ni sawa imigezi y'amafaranga ni sawa ibyo bintu ni byiza gukira ni byiza gutera imbere ni byiza ariko iyo migezi ntimara inyota y'ukuri yesu akugeze ku isoko imara inyota amen ndashobora kuvuga inzitizi icumi zibuza abantu kugera ku isoko y'ukuri inzitizi icumi zibuza abantu kugera ku isoko y'ukuri bakanywera ku yandi masoko ajya gusa cyangwa se asa nk'ayazana ibyishimo ariko atazana ibyishimo by'ukuri inzitizi ya mbere ni icyaha umutima ubitse icyaha ntabwo ushobora kugera ku byishimo by'ukuri ntabwo ngo mbabwire bene data duteranye ntabwo icyaha kimagwa n'iminsi ntabwo kimagwa n'amaturo watuye ntabwo icyaha kimagwa n'icubahiro ufite icyaha gikurwaho n'amaraso ya hezo igihe cyose ukibitse icyaha mu mutima ntuzigera ugire ibyishimo kuko bibiri bavuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha ni kuwite kavuga ntushobora kugira mahoro ubitse icyaha urabona ko hari igihe hari igihe umuntu abika icyaha yarangiza agahita abisimbuza nk'imirimo myinshi agakora ku buryo atwemeza umutima ntujya ruswa umutima ubitsa icyaha ntushobora kuramya imana ntushobora kugira ibyishimo by'ukuri iyo n'inzitizi ya mbere ariko reka mbabazi ubundi ko tubabarirwa ku buntu amaraso ya Yesu uko abereyeho kutweza kubera iki tubibika nigeze kubona umwana umwe nako yari umwana yari mukuru yaguye mu cyacu busambaye noneho aratekereza aravuga ati mba mu rugo rw'abakozi b'imana n'iy'ibyatura bazantenga hari amatora ahita atenga nta kindi atekerejeho bazantenga bazanishije nyuma y'itorero nta umuntu ndi bubibwire nzaseba nimba ivuga muri corale bazampagarike ahitamo kujya gusenga amasengesho atazi igihe azayarangiriza kandi agasengera ahantu hanze mu mibu nari muzi afite ibiro nka mirongo inani na bitanu twongeye guhura afite ibiro nka mirongo ine namumenya ari uko asetse uruhu imibu yararwangije ndamubaza wabaye iki ahamwe ati pasite wowe reka nk'ubwizukure Naguye mu cyaha cy'ubusambanyi mburahombe byaturira mpita mwo gusenga amasengesho ntazi igihe nzayarangiriza ndamubwira warigoye ibyo inzira wanyuzemo ni yarakuvunnye icyaha ntigikubwaho n'amasengesho menshi gikugwaho no kwihana no kwatura hari abantu bagenda n’ibyaha mu mutima niba warakuye mwindura bizzi niba wibura bizzi niba usambanura bizzi niba wanganura bizzi n'ikimana shiriho abashumba sanga umukozi w'imana wihane wature uba barigwe hanyuma ugende ubohotse wongere uramye imana ugere ku isoko y'ibyishimo ntabwo icyaha gikugwaho n'amaturo menshi watuye ntabwo gikugwaho n'indi mpamvu iyo ari yo yose yesu yaje kugira ngo dukire icyaha cyo kwa adama inzitizi ya kabiri ni umutima utazirikana ibyiza byiza hari abantu bahora barekarama ibirarama iyo imana imukoreye ikintu ahita atangira kugaragaza ibibura ntashimira imana ibyo ikoze agahora yereka imana ibitagenda tangira ushimire imana ibyo wakoze mu buzima bwawe hanyuma iyo ushima izakora n’ibindi kuko ikunda gushima hari imiti imutazirikana ibyiza hari imiti imutazirikana ibyiza iyo umutima utazirikana ibyiza byakugora kugera ku ube ry'ibyishimo ubu nta bintu imana yakoze mu buzima bwawe uri umuhamya w'ibyo imana yakoze wagarura agafoto kawe ko mu myaka nka makumyabiri ishize aka kagereranya ni ukumeza uyu munsi ni ukuri imana yarakoze imana yarakoze yakoze imirimo ikomeye iyo imana ikwambukije inyanja nyanja itukura ibigira ngo nugera kuri yorodani uzifashishe ubuhamya bwo ku nyanja itukura kuko inyange itukura ni ndende ifite uburyo bwa metero ibihumbi bibiri Yorodani yorodaniyo ni isanzwe ni umugezi bambuka iyo ugeze kuri yorodani nubwo yaba yuzuye wibuka imbaraga zakoze ku nyanja itukura ibyo imana yakoze bikwiye kukubera esikariye uhagararaho ukizera kw'imana Imana zongereka kwambutsa ntirahinduka niyo kwizewe uko yari iri hejuru n'uyu munsi niko iri niko izahora iteka ryose hari imiti imutazirikana umutima utazirikana ntutura umutima utazirikana ntiwagaburira abandi umutima utazirikana urikunda gusa uwo muntu abazi abanyafurika bo munsi y'ubutayu bwa sahara tuzi ko guhabwa ari byo mugisha nyamara bibiri bavuga ngo gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa umunyafurika iyo yahawe aba yumva ari sawa nyamara igihe imana izasigara ariyo soko y'ibyishimo byawe n'uha abandi uzumva ukoreye umugisha inzitizi ya gatatu ni amaganya y'isi yesu yaravuze ngo ntimukiganyire ibiryo n'imyambaro n'ejo nzamera nzamberane data asanzwe azi ko bikena data birimo ara ariko mutekereza ko iyo umuntu asinziriye habike iyo umuntu yasinziriye imana igukora yantiretiye generale isa nk'ayo gutwaye mu igaraje yayo ikongereka kurema amaserire aje yose agasohoka niyo mpamvu ubona ku mubiri hari imyanda ikongereka kurema kandi si ibyo gusa ikora ahubwo itangira gutekereza ku mutekano wawe w'ejo n'ibiryo uzajye ejo ikagukoraho inzitizi zose iyangiza ikavuga ati kanguka ntabirangije komeze ubuzima tugahora twiganyira ibidafadika kandi imana iba irimo iyo ubugingo buhoraho ntabwo yabura ibirayi byo kurya ntabwo yabura imyambaro yo kwambara ni kestiyo y'igihe gusa uri nko kugeragezwa yenda uzabivamwo imana izakugirira neza ukwiye kugira umutima uzirikana ukirinda amaganya y'isi yesu yaravuze ngo ntimukiganyire kuko azi ko amaganya y'isi abyiga imana ikimuka mu muntu abasomye agatabo k'umugenzi baza amakuru y'isayo gahinda gasazi iyo sayo ngo yajyaga izikuka ngo harimwo amabuye yashiriweho ngo byari ibyigisho byatoranyijwe ko byakomeza bagenzi kuruta ibindi ariko kuko isayo yabyutse yazikutse ngo umuntu ntabone n'amabuye yo gutarukiraho ijambo ry'imana yavuga ngo ntutinye ndi kumwe nawe ntutinye rigaruka inshuro magana atatu mirongo itandatu na gatanu buri gitondo aravuga ngo ntutinye ndi kumwe nawe kandi umuntu usanzwe gusa wumukire yakubwiye ngo ntutinye uhita wumva ari aribyo ukabyizera data wa twese yavuga ngo ntutinye ukavuga ati nta wamenya niko ihora ivuga abantu benshi hakubwira ngo bashimemana babeho ubuzima bushima, bahita nko kubaho ubuzima buri mw'amaganyoye y'isi bikabazanira agahinda gakabije umuntu akagenda atakaza icyerekezo cy'ubumana icya gatanu ni ubwibone icya kane ni ubwibone mu bwibone harimo inaringe harimwo buriya mwari muzi ko no kwiganyira ari ubwibone buri pozitifu kwiganyira nabwo ni ubwibone iyo uvuga ngo mwana kuko ari ingewe hanyuma se abandi nibo wagira ngo bibeho wowe ntibikubeho mwana kuki wemeye ko nsonza kuki wemeye ko nkena kuki wemeye ko ntinda kubona kuki ngewe hanyuma se abandi nabo ko nta kigaragazo kitari rusange mu bantu n’amaganya nayo inye ni ubwibone buri pozitifu ariko tugaruke ku bwibone ubwibone ni cyo kintu imana ishobora guhaguruka ikakugwanya ibi biravuga ngo mwese mukenyere kwicisha bugufi kuko imana igwanya b'ibone abicisha bugufi imana ikabahera ubuntu aravuga ngo nuko mwicisha bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'imana izabashyira hejuru mu gihe gikwiriye ubwibone hari umuntu umwe twahuye afite ideni rya miliyoni cumi n'eshanu nyamwira ngo nsengeri nk'ufite ikibazo nka cya miliyoni cumi n'eshanu noneho ndamubaza wafashe iyo nguzanyo ugiye kubaka aravuga atoya ntanzu nubatse wayamajije ikizi ngewe ikibazo mfite ntabwo ibirayi bya nyabugogo mbishobora ngurira na kumata ibirayi wafashe ideni rya miliyoni cumi n'eshanu kugira ngo ugure ibirayi muri nakumata ku byarananiye imana izakugirira neza niba ufite ubushobozi bwo guhahira simba n'ahandi purema ni byiza ntako bisa gusunika akantu wa ariko niba ukiri ku bushobozi bwo guhanya bugogo wabyutse saa kumi n'imwe ugahaha aho abandi bahaha ubwibone ni ikintu kibi bibi rero avuga ngo imana igwanya abibone abantu barasambana ntirabagwanye bakora ibyaha bitandukanye ntirabagwanye babikira imbabazi ariko iyo ubwaye iyo ugize ubwibone ububaye inyeshamba ku mwana uzayibaze ntibukande neza ntibukande neza yubatse baburone mu buryo bugezweho bw'icyo gihe akora ubusitani mu kirere atumira abategetsi b'ibihugu byinshi arangije aricara ngo yikomanga mu gatuza aravuga ngo baburone umugu icyubahiro imana yumva ntirimo yitabwira malayika ngo muntwarire kumunyigishiriza kumunshishiriza bugufi amukura hagati y'abamurinda n'umugore we n'abana n'abayobozi bayoboye ibihugu ntibabimenye aramutwara amusiga mu ishyamba mu ndebere ne bukandi neza iyo ubaye ihugu ijana makumyabiri na birindwi ubanza yaravuze atari ko ko numva na wakwicara atazi ko azahicara imyaka irindwi hanyuma aravuga atari ku ubundi ko n'umva na ni wowe wakwirambika iyo umuntu yageragejwe ahita agabanya ibiciro ubu watwemeza ko utanywa amazi adatetse iyo n'ikiziba wakinywa iyo umuntu yageragejwe ahantu hose yahicara ahita abe umwana mwiza wumva ikintu cyatangaje yamaze imyaka irindwi agiye kwiga akantu kamwe gusa akavuga ngo imana niyo yimika abambe igakuraho abandi ako kantu yakize imyaka irindwi ku manywa na nijoro imyenda imukikiraho inzara zirashokombora agira ubwoya nk'ubw'inyamaswa arisha ubwatsi nk'inka bibi biravuga ngo imyaka irindwi irangiye ngo ake karagaruka ngo ahimba zibaho ibihe bitazashira aravuga ngo ndabimenye uri imana yimika abambe igakuraho abandi imana yavuga ngo n'ishoro nashakaga ahita usubira mu bantu kandi umva imana ukuntu itangaje uzi ko ibyo bihugu uko ari ijana na makumyabiri na birindwi ntibigeze bamenya ko umwami adahari kuko iyo babimenya baba barimitse undi mwami imana icurika ubwenge bw'abantu bo mu bihugu ijana na makumyabiri na birindwi bikamera nko gusinzira no kwicura mu myimperi icyubahiro reka nkubwire ibintu bibiri bikomeye niwanga guca bugufi uzacishwa bugufi kandi gucishwa bugufi birababaza noneho tekereze ucishwe bugufi n'imana ukuntu bibabaza biba biravuga ngo umuntu niyeza akitandukanya n'ibidatunganya nubihitamo ku neza ugaca bugufi imana izagushyira hejuru mu gihe gikwiriye ariko nuzane ubwibone imana igwanya dufite abantu bazi gukira bazi gukira bazi gukira akageza ubwo asuzuguza imana ibyo yamuhaye akagira igihe akumva ntekeneye imana akagenda yimura imana gake gake yimukinaringe ubwibone buzamuka yumva ko aruta abandi bantu imana hari ahantu umuzahurira ndabizi neza nta hantu wayikwepera inzitizi ya gatanu ni umutima ukomeretsa niho ndavuga inzitizi zitatuma ugera ku iriba ry'ibyishimo umutima ukomeretse ni ikintu kibi murabizi ko dukomerekera na wa mu muryango muri sosiyete no mu bidukikije niho dukomerekera abantu benshi bakomerekeye mu muryango ku kigero batikunda bafite ingingo badakunda ku mibiri yabo kubera gukomerekera mu muryango uzandabere ukuntu abakobwa bagufi abenshi bambara inkweto ndende kubera igikomere cy’ubugufi akambu kandi nta na santimetero yiyongereyeho ariko kubera gusa igikomere cy'ubugufi iyo bakubwiye ngo mu kanwa ni si heza iyo usetsa ubwira ngo ntukaburangije ntawuzigira abona mu kanwa hawe kandi iyo bakubwiye ngo ni heza nawe uraseka ntibidasekeje abantu benshi bagendana ibikomere abantu benshi bariyanga kubera amagambo babwiwe n'ababa bafiteho ubushobozi mwarimu umubyeyi wawe cyangwa pasiteri wawe abantu benshi bagendana ibikomere murebezi ko umwana yumvira ahantu hatatu mu kanwa kwituma no gukinisha igitsina umwana iyo yonka icyo gihe ajya n'intoke iyo umukubitiye intoki utamuteguje ngo umutegure mu mutwe kuko iyo umwana ari mu nda yumva kurutiye ari hanze niba yumva ari mu nda ntabwo nani bwo kumva ari hanze iyo umukubitiye intoki mu mutwe bimusigamo vide wumukomerekeje akajya kuri etaje ya kabiri yo kwituma yagiye kuri po aba yumva ari nko kuvumbura aho abishakiye hose ahita abirekura ni wo munezero uri uri hejuru iyo umukubitiye kwituma utabanje kumusobanurira ngo umufashe neza nabwo bwo biramukomeretsa akajya kuri etaje ya gatatu yo gukinisha igitsina hagati y'imyaka itatu n'itanu nibwo karagiteriye foroma nibwo bige n'uwo azaba we icyo gihe abana benshi barahakomerekera reka mbabwire ukuntu bizakugiraho ingaruka ushaje kandi warakomeretse mu bwanu umuntu yasimbutse ye tapi kujya intoki uzamumenya agiye kwiyarurira apakira ikirunga ngo isosi ikagenda imeneka ku nkweto ukibaza uyu muntu nibwo bwa mbere abonye ibiryo niba warajya ahubwo afite ikirarane cy'inzara ibiryo bikamukoza isoni mu bantu niyihangane kubera ko nyine hari ahantu yasigaye ni mukuru ariko hari ahantu hakomeretse umuntu etape iyo mvuze yo kujya kuri po akahakomerekera iyo agiye mu bwiherero kugira ngo yagiye gukora umushinga ubyara inyungu murategereza ntabwo ari ukubaza habaye iki nyene nibyo bimunezeza niwo wo munezero we umuntu yasimbu se yo gukinisha igitsina naca igihe umwana abaze utubazo twinshi ukibaza uwamutumye azajya abajena ahantu hose hari ababaza ibintu bidasobanutse ashaka kwigaragaza ngo abereke ko ahari nubwo wagira umugore mwiza asa na marayika uzageragezwa no kumucinya kuko hari ahantu wasigaye hari abantu benshi bakijijwe ariko bagira ingeso zabananiye zifitanye isano no gukomereka iyo umuntu atahawe agaciro mu muryango mukagira ibyago akaba shefu wa kampani mwese azaba azabakanda ashaka indishyi akababara muba mumeze nk'aho mumwishyura nk'aho mwarimu hari kandi akomereka ntimwarimu hari iyo umuntu atahawe agaciro akabuza abandi iyo umuntu atahawe umutekano ntawuha abandi iyo umuntu yifitemo umutekano muke kampani yose yitigira umutekano muke umuntu utaragize urukundo rwa papa ari umukobwa ngo akure asabana na papa ari inshuti na papa bizamugora kumenya uko bafata umugabo mu muryango akenshi akundana n'abahungu atagamije ikintu kibi ashaka kuba yakuzuza iyi vide ya papa iyo aguye ku bahungu babi birangira akoze ibyaha twe tukamucira urubanza tutazi umuzi w'ibyaha bye iyo umuntu atagize urukundo rwa mama ari umuhungu ngo babe inshuti amwisangeho ntibibabwire n'isiyanse ni abahungu biyumvamo cyane ba mama kuruta ba papa iyo atabaye inshuti na mama we azajya akundana n'abakobwa atagamije ikintu kibi ashaka kuba mama hari vide ya mama ntabwo kuba kuri babi cyangwa adakijijwe bizarangira abaye umusambanyi nyandere urubyiruko rwinshi ukuntu rwitwara hano ndavuga muri kigali abantu urubyiruko rwinshi rufite ihungabana iyo wabayeho ufite ihungabana akenshi uhungira mu muziki bariya bantu bo ku byuma nimwumva bazamura cyane nimwuka urubanza hari igihe ibisakuza muri bo biba biruta ibyuma yazamuye none akazamura akazamura ntabyumva afite ikibazo cy'ibisakuriza muri we abantu benshi bahungira mu muziki abandi bahungira mu biyobyabwenge abandi bahungira mu busambanyi tubyita masike akambara masike akagaragaza uwo atari we imbere kugira ngo ahishe uwo ari we imbere ikibazo cyagahinda gahinda gakabije kiriho kirazamuka ku kigero giteye ubwoba kubera abantu babitse ibintu mu mutima banze gusohora ngo ufite iyi nkuru nziza Yesu yaje gukiza ibyaha gusa yaje no kuvura imvune z'umutima yesi ashobora kukwakira ukuri wambwira ko wafashwe ku ngufu idafite icyo byagutwaye ndabizi uzarinda usaza igihe cyose ubonye umugabo uhagaze imbere yawe uzibuke wagufashe ku ngufu tekereza gushaka umugabo uzi ko ushatse umuntu uzaruhukiraho ukishima ugahita ushaka umugabo useka ari uko yibagiwe kandi wowe wamushatse musatse papa na musaza wawe na mubyara wawe mukina uwamushakamwo byose uhita ushaka umugabo w'umunyafurika umugabo w'umunyafurika umutegurira ibiryo bya mu gitondo n'imyenda yo kwambara ukamushyira n'amazi muri dushe ntakubwire ngo urakoze hanyuma ukambwira tisheri wambaye neza ngo n'amazi akabivuga yiruka abagabo iyo turambagiza dushobora kubona umwanya wose wose hanyuma abagore rero ba nyiramama baba bazi ngo ubwe mpamagara inshuro makumyabiri n'iyi azajya ameka mu mugongo nk uziho iyo tubagejeje tuba tugeze ku ntego tujya gushaka ibindi nta mwanya twongera kubona uzi gushaka umugore w'umunyamahane uvugira muri saro no mu cyumba no muri koridoro no mu gikoni ubera hose icyarimwe kubera amahane menshi ntushobora kugera ku byishimo byuzuye ufite umutima ukomeretse nk’ibishoboka ndabizi neza ko abantu benshi bagendana imitima ikomeretse ariko kubera umuco wacu ntitwemera kuvugisha ukuri umuntu agurisha ko kwanguka amuhisha ko ubizi umurenza aho wera ibijumba imfurushenja agira ishira bened ndashimira kirisito Yesu yemeye kutwakira uko turi akakira n'imvune zo mu mitima yacu ushobora gutanga ikamba mu cyimbo cy'ivu ushobora gutanga ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye abatuzaniye ubutumwa bwiza batubwiye agakiza gakiza ibyaha gusa nyamara agakiza kuzuye gakiza ibyaha gakiza indwara gakiza ibikomere kakadukiza n'imivumo na nakaranga umuntu akaba abohotse yishimye aricaye ari gushaka imitima myinshi irakomeretse hanyuma ikindi kibazo gikomeye hari guvuga ati nimba ivuga bazabivuga ninde muntu uzabwira ibiri mu mutima wawe umuntu akagendana ibintu bitavuwe ibintu bimuremereye kandi gikomere kitavuwe gihinduka indwara hari umuntu umwe twabanagahanwa nabaga muri famiye twaryamye ari muzima ameze neza mu gitondo dusanga imisatsi yose yabaye imvi nta gasatsi k'umukara afite kubera iki siteresi yari afite agahinda gakabije yari afite umubabaro uremereye hanyuma biranga umubabaro utavuwe uzagaruka ari imvi uzagaruka ari diyabete uzagaruka ari igifu uzagaruka ari ukwibagirwa uzagaruka ari impyiko uzagaruka ari ukubura ibitotsi umubabaro kandi wahindutse indwara uba ukuganisha ku rupfu hanyuma umuco wacu ukatubwira ati ni kirazira kubivuga kirazira yewe nahitamo kubisohora umutima wanyugakira reka mbabwiza ukuri nta muntu n'umwe ku isi adakeneye urutugu aririraho nta n'umwe na pasiteri akeneye pasiteri nta muntu n'umwe udakeneye aho aruhukira hanyuma inzitizi ya gatandatu ni ukutamenya ijambo ry'imana rivuga ku bibazo byacu iyo utazi ijambo ry'imana rivuga ku buzima bwawe ntabwo ushobora kugera ku byishimo byuzuye kutamenya icyo ijambo ry'imana rivuga yesu yaravuze ngo muzamenya ukuri kandi ukuri kuzabaha umudendezo ukuri kurakiza umuntu agira ububiko butatu ibya ziba iri ukuri ibya shidikanya n'ibinyoma ukuri kuva mu ijambo ry'imana kukava n'ibyo wabwi wenyine biri ukuri biyabitera ikibazo iyo utangiye kuvanga ububiko ibiri ukuri ukabishidikanya cyangwa se ibiri ukuru ukabyita ikinyoma ukajya ubaho wumva n'imana utayifitiye icyizere neza kubera iki ntuzi intuzi ijambo ry'imana rivuga dukwi imana bwiye yasuwa muri rekomandasiyo yamuhaye yaramubwiye ngo ibiri mu gitabo cy'amategeko ujye ubihoramo amwe ku manywa na nijoro nibwo ibyawe bizagenda neza ukagira amahirwe ijambo ry'imana rikwiye kuba umuyobozi w'ubuzima bwacu nta na kimwe kitanditse nuko abanyafurika iyo ushaka kubaha ishanyi nurandika sinzi wowe nta wabikinamo firime wenda twabireba ariko ijambo ry'imana ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose kutamenyesha ijambo ry'imana rivuga ku buzima bwawe ntuzagera ku byishimo byuzuye satana azajya kubesha ibintu bitari ukuri kandi satana habere umuriganya ntavuga ibinyoma ijana ku ijana akubwira mirongo icyenda na gatanu y'ukuri akagushyiramo uburozi bwa gatanu kandi bukazakuzengereza byanditswe ngo ikororere hasi izakurindisha abamarayika y'i ntuzakubite ikirenge ku ibuye niko byanditse ariko abibwiwe n'ande na satani urashonje hindure ibere rihinduka umugati satani azana ibintu bijya gusa n'ukuri ni nako yabigenje mu ngo bya edeni dukwiye kwirinda tukamenya ukuri kw'ijambo ry'imana inzitizi ya karindwi ni ugukunda isi paul yaravuze ngo isi nyireba ntirebe ibanmbye nayikambona mbambye kimwe mu bintu imana yica mu murokore ni ugukunda isi abanyegiputa bavuye muri egeputa egeputa ibatsinda mu butayu hari ubwo umuntu ava muri egeputa imyifurize y'amadegede na tungurusumu n'inyama kandi babijyaga bakubiswe ariko bakomeza kubyifuza baravuye muri egeputa hari igihe umuntu reka mbabwire kugenda mu nyanja uri uri mu bwato ni umunyenga ariko iyo amazi aje mu bwato buraruhama kugenda mu isi ukijijwe ntako bisa ariko iyi isi iri mu murokore ashobora gupfa ubugingo bushobora gupfa dukwiye kumenya ko dukwiye kwirinda isi nawe yose yaravuze ngo ntawakeze abami babiri yakwanga umwe agakurikira undi isi ibintu byose imana duhere inaha ni impamba yo mu nzira dukwiye gukomeza tujya mu bwami ibyisi tuzagira byinshi kimwe mu byo n'ababwiye ejo n'ababwiye ngo imana ifata umwanya wo kutwubaka imbaraga zituma dutegeka isi ntituyobore amafaranga uzayagira icubahiro uzakigira uzatera imbere ariko ikibazo imana izakomeza kuba iya mbere mu buzima bwawe cya munani ni imyigishirize y'amadini iyo nayo ni imbogamizi itubuza kugera ku byishimo byuzuye reka mbaho urugero niba idini usengeramwo ritakwigisha guhinduka no gusa na yesu kandi yesu akaba ari we soko y'ibyishimo uzishima bigenze bite nigeze gusanga ahantu umushumba umwe mu idini rimwe arimo kubesha abantu arababwira ngo imana imishuri ya mwese mugiye gutunga imodoka ikibazo tuzagirana ni parikingi shyiramwo urufunguzo mu kwizera katan'iwatsi yes azarinda aza hakiri umufundi n'umuyede yes azarinda aza hakiri ko hakiri bose n'umukozi wo mu rugo yes azarinda aza abantu bose badatunze imodoka imana izakuzamura kuko yarangije kukubaka neza imbere muri wowe ikuzamure kuko uzahagarara ubwami bw'imana neza ariko ntabwo abantu bose bazigira bareshya hari igihe ibyo twiga bitaduhindura kuba abana b'imana hari ibintu hari ibintu sinzi niba hari umuntu yabisobanurira ngo mbyumve ukuntu imibare y'abakirisito yiyongera ariko ukabona ibyaha bitagabanuka imwe mu nzitizi ni uko imyigishirize y'abantu bamwe itageza abantu ku musaraba ni imyigishirize abantu bahinduka kuba bayoboke b'amadini n'amatorero kuruta guhinduka kuba b’Imana nagira ngo nkwingingi ukomeze ube umwana w'imana bizagufasha gusa na yesu kugera ku byishimo byuzuye iyi ni imbogamizi ikomeye reka mbaye nk'urugero iyo murebye divorce aho igeze mu rwanda ukaribira imibare ukuntu itumbagira amatora yose ahagurutse akigisha abayoboke babo bakabigisha kubaka urugo ruzima bagategura urubyiruko kugira ngo bazubake urwo rwiza iyi mibare yagabanuka ariko rimwe na rimwe ntibidushishikaje hanyuma icya cyenda ni uko utamenya icyo waremewe iyo utazi icyo waremewe ntabwo ushobora kugera ku byishimo byuzuye nakunze kugaruka ku bibazo bivuga ngo ndinde ntaremewe wiki impano yanjye n'iyihe ntuwuhe muhamagaro mfite mu buzima bwanyu iyo utazi icyo waremewe urahuzagurika ariko iyo uzi ngo reka mbabwire kera nakundaga kurama kandi koko kurama ni ingorororani mani haba kiranditse ariko natangajwe n'ukuntu Yesu yapfuye kuri mirongo itatu n'itatu agapfa avuze ngo ibyo gucumbura abantu ndabirangije ushaka wese ntazi nahise mpindure isengesho nabwiye imana amana uzamuye gupfa ndiyemu iti ibintu byose wanshize byose mbirangije kubikora nta ntahamahoro kurama ni byiza ariko ukarama ukora icyo waremewe cyangwa ukagenda mbere ariko ukaba ukoze icyo waremewe iyi cy'imana yagutumye gukora urangije kugikora wasobanukiwe uri we ntabwo wareba firime amasaha ane ngo unanibwe gusize iminota mirongo itatu uzi icyo waremewe ntabwo ntabwo wa ntabwo wakwinezeza ngo ubeho ubuzima buri muri rigisi iri hejuru mu gihe wananiwe no kugemurira abarwayi ku bitaro warasobanuka ibitegeko rya kabiri rivuga ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda wamenye ko ari abantu bategereje amaboko yawe bategereje umugisha Imana yaguhaye kugira ngo ubwami bw'imana bwubakwe inzitizi ya nyuma ni ukutemera guhinduka ku ngeso kutemera guhinduka ku ngeso ntibizatuma ugera ku byishimo byuzuye gukizwa ni ugutsindishirizwa nta ruhare rwacu rurimo ni ubu ntimana itugirira ariko hirya gukizwa hakurikiraho iki ejo n'ababwiye ngo ni uguhinduka ku ngeso kwezwa no ukugira umutima nk'uwari muri kirisito Yesu yesu nta ari wenyine mu buzima bwawe uzabaho ufite ibyishimo byuzuye niki cyakubije kugera ku byishimo niki gituma uhora uhindagurika uyu munsi wishimye ejo byanze uyu munsi wasetse ejo ntuseka uyu munsi wumva ufite akanyota ko gukorera imana ejo byongeye kugwa hasi ntabwo nkubwire ko izi nzitizi zose ntuzirenga uzagera ku iriba ry'ibyishimo aho abasengadata bakwiye kumusengera mu mwuka no mukuri nukuraho inzitizi uzagera ku byishimo byuzuye yewe nta nubwo uzagera ku isoko ry'ibyishimo ahubwo uzahinduka umugende ujyana amazi mu miti y'imisarayi abantu bazajya bakureba bumve baruhutse bashimishijwe nuko bahuye n'umuntu ushobora gutanga ibyishimo twunamisha amaso dusenga nagira ngo dusengane n'umuntu wese ubishaka uvuga ati mwana nkurireho inzitizi ume kugera ku iriba ry'ibyishimo usigare uri wenyine mu buzima bwanyu mbona ibyishimo bihagije waba uhari uhaguruka tugasengana tugura uko umwanya wawe dusengane Data mu izina rya Yesu uyu mugoroba tuguciriye bugufi ni wowe byishimo byacu birashoboka ko twageze imitima ikomeretse ntitwagera ku byishimo birashoboka ko twageze inzitizi z'ingeso tutarahindukaho ntitubona ibyishimo birashoboka ko amaganya y'isi n'ibyo tubura mu buzima byatubuje kugera ku byishimo mwami birashoboka ko tutamenyisha ijambo ryabo rivuga ku buzima bwacu bituma tubura ibyishimo turasenze ngo uyu mugoroba udukurireho inziti dukurireho inzitizi mwami dukurireho inzitizi dukurireho inzitizi dukurireho inzitizi uduhe guhagarara hakwiriye imbaraga zawe zibane natwe ubuntu bwawe bubane natwe uduhindure isoko y'ibyishimo mwami duhinduke umugenda ujyana amazi mu miti imisarayi hindura abandi mwami uduhereyeho mwami yesu kirisito turasengera igihugu ngo gihinduke ariko duhereho dushoboze kwezwa no gusa nawe no gukora ubushake bwawe bana na buri wese umwuka wera avugane na buri wese biruta ibyo mvuze mu izina rya yesu amen